Ibyiza n'amahoro y'Imana kuri buri umwe wese ukomeje kugenda abana natwe mu makuru n'ibiganiro tugenda tubategurira umunsi ku wundi, kandi nizere ko aho muherereye hose mumeze neza cyane. Utameze neza tumubwira ati hangane, ariko Imana inabyumve yivange mu byawe nawe umere neza. Mwese tujye tubasha kubana umunsi ku wundi mumeze neza cyane. Tugarutse muri wa mwanya tugenda tubarebera amakuru aba akomeje kugenda acicikana, tukibanda kuri ya makuru aba ashobora kuba yadusigira ubutumwa butandukanye. Birumvikana ko njyewe ukomeje kugenda mbategurira aya makuru nkomeje kuba umuhungu wanyu Mr. Habu Big Boy Big Mind Dijo ke mushyashya, cyangwa namwe mudukurikira mutarakora ibisabwa ni mubikore nyamuneka mujye mubasha kubona notification z'amakuru yacu ya hato na hatoya. Muri aka kanya rero tugiye kujya mu karere ka Kamonyi. Niyo nkuru tubafitiye, inkuru navuga ko ibabaje cyane, inkuru navuga ko iteye agahinda, ariko nanone akaba ari inkuru igomba kudusigira isomo nyamuneka. Kubatekereza tukabanza tugatekereza, ndetse bigatuma tuzajya tujya no kugira imijinya cyangwa se gufata imyanzuro y'imijinya twabanje kuyitekereza tukareba ese nta kintu nta ngaruka biratugiraho. Mu karere ka Kamonyi rero haravugwa urupfu rw'umugabo w'imyaka 40 waje kuba yakwicwa n'umugore we bapfuye ibiryo, ariko ibyo biryo nabyo bikaba barabipfuye kubera ko bari bafitanye amakimbirane, aho umuntu yavuga yuko babanaga badakundana ubwabo, kuko aya makimbirane yatumye bigera ku ibiryo bigatuma umwe yica undi. Ibi byose byahereye ku kuba ngo umugore yari yaranze kubyarana n'uyu mugabo, yaravuze ati sinzabyarana nawe nubwo tubana. Umugabo rero ngo agahora abaza umugore ati kuki wanga ko tubyarana, ni ukubera iki? Byabaye tariki ya 12 z'uku kwezi kwa gatanu 2025, bibera mu murenge wa Runda wahariya mu karere ka Kamonyi. Uyu mugore w'imyaka 33 y'amavuko rero wishe umugabo w'imyaka 40 y'amavuko. Amakuru avuga ko mu ijoro ryo ku ya 12 Gicurasi aribwo umugabo yatashye yasinze, agenda ageze mu rugo asanga umugore yatetse. Umugore agiye kumugaburira ibiryo, umugabo abikubita umugeri, n'ubusinzi bwose yahise abikubita umugeri, bigwa hasi birameneka. Umugore akaba yaravuze ngo yabikubitaga umugeri amubwira ngo wanze ko tubyarana abana. Urumva ko ni ya makimbirane, ni kwa kubana mudakundana. Ako kanya rero nk'uko ubushinjacyaha bubitangaza, bahise bafatana bararwana. Ubwo umugore yaravuze ati ukamenera ibiryo ngewe nitekeye nta soni. Barafatanye bararwana. Urumva umugabo yari yagahaze nta gatege ntaki, bararwana nyakurwana karahava. Umugore ahita afata akayuya cyangwa se icyo tuzi nka nanjaro, ariko ubundi abanyarwanda tuzi ko ari akayuya, ahita agakubita umugabo we ku izosi uruhande rw'iburyo. Ahita akamukubita ku izosi karinjiramo imbere. Murabizi ukuntu kaba gakoze n'utu twuma twahira ibyatsi. Mugabo nta kindi cyabaye, yahise yikubita hasi arapfuye, nta bintu byinshi cyane. Uyu mugore rero akaburana yemera icyaha, ntabwo ajya ahakana icyaha ngo ajye kuvuga ibintu byinshi. Ahita avuga ati njye rwose namwishe biturutse ku kuba yarameneye ibiryo, abimennye avuga ngo nanze ko tubyarana abana. Njye naramugaburiye, atangira kuvuga ngo nanze ko tubyarana abana. Ibiryo muhaye bikubita umugeri birameneka, turarwana. Mpita afata akayuya cyangwa se icyo cyuma cya nanjaro, mpita nkimukubita ku izosi, abaguye hasi barapfuye. Biteye ubwoba. Nibyo nababwiye ati nyamuneka tujye dufata n'imyanzuro kubw'imijinya dufite, ariko tubanje kumenya ese nta ngaruka. Ese ko wakamutengwa amenye ibiryo ukaba ugiye kugwa gereza, ubwo inyungu ni izihe? Ubushinjacyaha rero bukomeza buvuga ko uyu mugore ubwo icyaha cyo acyemera. Hari amategeko ahana umuntu wishe mugenzi we ku bushake abishaka.
iryo tegeko rero rikaba rivuga ko, reka turibasomere mujye mumenya n'amategeko agenga icyaha. Ibyo kuvuga ngo ninemera icyaha wenda bizagabanyuka wapi, nk'uko biteganwa n'ingingo y'107 y'itegeko nimero 68/2018 ryo kuwa 30 z'ukwa munani 2018 riteganya ibyaha n'ibihano muri rusange. Uyu mugore nahamwa n'icyaha nakubwo cyarangije kumuhama kuko aranakiyemerera, azahanishwa igifungo cya burundu. Iyi ngingo igira iti umuntu wica undi abishaka aba akoze icyaha, yabihamijwe n'urukiko ahanishwa igihano cy'igifungo cya burundu kitagabanyuka. Urumva ko rero nababwiye ati ni inkuru iteye agahinda ariko igomba no kudusigira isomo. Njya mbabwira ati buri ibintu byo gufatana mu mapingu ngo ugiye kurwana mugenzi wawe ushatse wajya ubyirinda, aho kugira ngo jyewe urwana mugenzi wawe, ahubwo mwashwana bikagira inzira, umwe akagira inshuti zindi n'undi akagira inshuti ze, kuko kurwana ushobora no kumwica utabigambiriye kubwo kuba agukubise nawe ukaribwa, nawe ukaba wafata ikintu ukakimuhonda kubwo kuba ufite uburibwe kandi wenda utanabishaka, ugasanga wisanze gereza. Ariko basi iyo uvuze ati ngewe ntawe ndwana nawe ukigendera, ahubwo wenda bikarangira munanganye, ntago muba mukirwanye, nyine uragenda nawe akagenda, bikarangira ufite ikosa hagati yanyu akaba yasaba imbabazi mugenzi we, byaba ngombwa mukongera mukaba inshuti, bitaba ngombwa Yesu umwe akabaho hariya n'undi akabaho hariya, kuko isi ituwe n'abantu benshi cyane. Aragenda akabona izindi nshuti, akagira izindi nshuti, nawe ukagenda ukagira izindi nshuti, ubuzima bwanyu mwese bugakomezaho kugira ngo umwe yica undi, undi nawe ajye gereza, kuko mwese burya nubwo umwe aba yapfuye, gupfa nicyo kibi cyane, ariko nawe kuba uri muri gereza nanone ntago navuga ngo ubu hakunze, kuko haba hari byinshi. Hari ubuzima waba muri mu rugo iwawe butandukanye n'ubwo burimo uri muri gereza. Mujye mufata imyanzuro rero mwabanje kumenya yuko hato na hato ishobora kubakoraho. Urumva ni ibiryo wenda bitarengeje na 500, ariko agiye kugwa muri gereza ubuzima bwe bwose, n'undi nawe urumva yarapfuye. Urumva ko rero ni amasomo tuba tugomba gukora mu nkuru nk'izi ngizi, nayo mpamvu tugenda tuzisoma zanditswe mu itangazamakuru, kugira ngo utabashe kuzibona mu itangazamakuru abashe kuba yazumvira ahangaha, bityo mubashe gufata ubu butumwa tuba buri mu nkuru nk'izi ngizi. Ni nayo mpamvu inkuru nk'izi ngizi ziba zatangajwe, kuko nta byishimo biba birimo, ahubwo ni ukugira ngo tubashe kumva ko hari ibyemezo byinshi dufata bishobora kuba byatugiraho ingaruka. Ngayo nguko rero ni mu karere ka Kamonyi mu murenge wa Runda. Ni ejo bundi tariki ya 12 z'uku kwezi kwa gatanu 2025 nibwo byabaye kabisa, nubwo ari kera utaza kugira ngo ni kera. Ngayo nguko reka ngane ku musozo, mbashimira cyane mwese muba mwabanye nanjye mu biganiro n'amakuru tuba twagiye tubategurira. Nizera ko aho umerereye hose rwose ibintu bikomeje kugenda bimera neza. Wowe utameze neza pole, nawe ejo byagenda neza, cyangwa se mu kanya byagenda neza. Isi nizunguruka, ni gatebe gatoki, umunsi umera nabi ejo ukamera neza, uyu munsi ukaba umeze neza ejo ukamera nabi, niko bimeze. Ubundi baravuga ngo isi nta formule, isi nta formule. Ntago wavuga ngo ngewe ngo kuva ameze neza reka numve ko nzamera neza. Wapfa ushobora kuvuga gutya ejo ugasanga byahindutse, ubucya bucyana yandi, ejo ntawe ujya uhamenya. Nyamuneka reka mbashimire cyane rero, mbabwira ko turakomeza kugenda tubana mu yandi makuru n'ibindi biganiro birakomeza kugenda bitambuka ahangaha ku Isimbi TV.